Yes aya, iyo turatangiye mpora kandi bucece, wabonye twinshi. Green Film Studios barakugezaho HO Inyarwanda, The Black Mark, Agent Group Film, Vige Robert there. Dutangira abagenzi barakwereka, dutangira hakuno mu mujyi. Iyo ni masaha mu gitondo, uko bakwereka abapushayi bagerageza uko bakora ibitandukanye. Dutangiriye hakuno. Hey, ari umugabo ushaka ufite isura, my friend, izi wagira ngo ari ikintu apfana n'umuntu witwa Igiro Senyi Dushanda Maseni. Yabahamagaye muze hakuno. Aya basi katurore. Kigabo nuko giteye. Dore isura, my friend, izi. Hey, hari umuntu Basore, muzi icyabazanye? Mwa basore, murabizi ibyabazanye hakuno. Mukora akazi neza. Akazi mugakore. Kumvikana. Murabyumva? Niyo mpamvu ushobora kubona imikino mu kazi kanjye. Baje guhabwa akazi hakuno. Bamuhaye ku gihe, nta bindi. Turi muri deal. Muranyumva cyangwa se muri ba bandi bo kugira ngo muze muzuyaza ibintu? Buri kimwe cyose kigenda nk'uko kigomba kugenda. Ibintu bigomba kugenda nk'uko twabiteguye. Sawa. Murabyumva? Yego boss. Nyakuba. Baba kominari bo kwa Senyundo ntuza barahamagaye. Yes boss. Yego ndakumva nyakubahwa. Sasa umugabo ntumbaze ngo nibica agerageje ko yabahereza ngo bagende bajye gukora. Aba nabo basiga hakuno. Ni kwa kundi kubura umupampe w'umuntu ugasanga n'undi muntu urimo kugezwa mwa muri kumwe none umupampe wundi. Uyatanze amategeko ariko gusa nafite amategeko arimo kuvuga kuru. Iyo akazi gakorwa neza. Byose biragenda neza. Nugira ikibazo nyakubahwa. Oho. Aya basi reka turori. Robert there. Robert agasobanurira bakunda ndetse ni kama kawaida. Mwabonye gahunda ni murayibona. Umugabo yaragera nuka hari umuntu nuko gasanga ari ibihira. Uyu nawe ni sakibihira. Yari ibihiye ku giti cye. Akakanyagwa, akakabaya. Feri ya mbere twamanutse town. Twamanutse town mu mujyi ubona kenshi abari ibintu bigiye bitandukanye. Hari imburamukoro, hari abapushayi, hari abashinzwe imitekano. Mbe hakuno barageze harya barabanza baragongana. Gendore ba Moscow. Abanyagwara barakomeza gusa ko nako nikagucike. Ayo masura abantu babiri nayo ntuze kuyibagirwa. Kurikira agafilimi twatangiye, aka ni agace ka mbere. Wese. Ye nyakuba. Uyu mugabo ariko ndamuzi. Uyu mugabo ariko ngenda mumenya. Ahantu muciyeho ari kumwe n'iyindi nsoresore ntoya. Urabyumva? Ibibaye mu kanya. Byiza kuba muzi. Byiza kuba muhamamenye. Ndagira ngo wowe nawe urukumva wowe baraba. Yes. Wowe barabara. Kazi neza. Kazo gakore. Ushaka ari muzima kugira ngo ngire ibibazo muhate. Umuzanye arakarambura byumva nawe. Umuzanye ari muzima. Dukora akazi. Sombaze ngo nakazi bwoko ki? Gusa barabara hari umuntu witwa barabara cyangwa se nika ubundi barabara ni mu Giswahili wabyita kaburimbo. Sasa wowe. Nako nani wowe? Mu gahunda z'umunsi. Urinda kunsekera. Uwo nawe bafitanye izindi gahunda. Kurikira agafilimi porampora. Wabonye twinshi, my friends. Oh, dore imijyi. Tuvuye kuri ruhande barakwereka hakuno ari umwagenti urimo kugezwa yatambuka. Ingendo niyo ni masaha mu gitondo nakwiye ni karasobanura gusa bidatinze uraza gusobanukirwa. Abagabo bafite mission yo kugezwa bagendamo, turamenya ngo ni mission bwoko ki. Uyageze hakuno asa nk'umuntu wese wikeka amabinga. Ntago uri bonkwepe. Ndagukwepa. Ntago nkwepa. Nyamara ndagukwepa. Nyamara ndagukwepa. Ntago nkwepa. Hello. Wewe. Iseri y'amenyo. Numbaza ngo barapiki. Gusa umugabo araha. Fasha. Nawe mfasha ariko. Fasha. Wakanyagwa we. Waka. Ariko uko bita buriya si umugabo. Ariko mabana ngwe ni iseri ry'amenyo niyo yayo. Wawe. Ni wawe. Nakubwiye wabaye uretse wakubitaga dodo mu nyanya wowe. Nasoni. Oho. Hello. Tungana. Izo. Ijosi hasi. Arangije utananeza rubanda yuko aricyo nakoze. Bugiye aha. Kwanza nturi na wenyine, ugiye pembeni utaneza rubanda. Uzi umuntu wese urimo kugeza twagenda yikeka, wineza rubanda, reka kuneza isi. Gusa uko arimo kugenda agenda barakwereka yuko hari undi mugabo nawe twabonye ku rundi ruhande arimo kugeza uko yatambuka. Bagenzi, ntumbase ngo arapaka ajya hehe. Robert there, ndabakunda bagenzi, ndetse ni kama kawaida. Reka turore gaturore abagenzi by'ifilime, njye sinzi. Hey, hello, barimo kugendagenda hakuno, barakwereka bose bari ahantu hamwe. Ntumbaze ngo abantu baziranye kuki, ntumbaze ngo abantu bafitanye izihe gahunda. Sasa hari igihe uhura n'umuntu bikaba ngombwa yuko umenya ikigomba kubahuza, ikigomba kuba. Hey, hello, wena ni sasa kumbe rya shami twaherutse mu kanya twarebaga bavuye ku mugabo mvira ko kaburi dini kaburi gare. Hey, bamuviriyeho indi imwe, bamuviraho indi imwe. Uyu mubayara mubani bene wanyu, ni bene wanyu. Umugabo bamukomye akantu gatuma usinzira. Nuko ibintu byifashe, nuko byifashe. Yitegereje nawe se ntago uzi icyo bita biroko kwa mu nzira bashyano. Ayiwe data we, tekinike ya nyuma yitwa ndaje, ndaje, uretse ndaje gato nibamushyize hasi nurangiza ngo ngume ahangaha. Tekinike ndaje, ndaje bayita biroko. Akigenda baramucakiye. Yebaho we, nakubwiye ngo abantu sinzi ikintu bapfa, aramutendeka. Ikigabo cyarariye kiranuka. Uzi umuntu usharira we? Kanguka, kanguka ba, kanguka, si umwanya wo gusinzira. Kavuna umwambi, kanguka. Aka kanyagwa harya niko kagukozeho. Reba ibindi, numbaza ngo nibiki arimo kureba. Arabanza aritegereza. Wa muswa we, nkawe ukina na bene wanyu, banza uze hano, banza uze hano. Hey, ala baramutambikanye, numbaze ngo bamujyanye he. Gusa ku rundi ruhande uyu nawe bamubwiye ngo narebe, narebe. Ese agiye kureba iki? Kurikira agafilime. Agiye kugira hakuno hari icyo yabonye, hari icyo yabonye, hari uwo babonye hakuno. Mu byo yabonye kumbe hari uwo bazanye, hari uwo bazanye, hari uwo bazanye. Ha! Uretse mwembi babiri muri bamwe, muri bamwe turiya. Akaka ikigabo shaho ni kibi, my friend. Izuze kugira ngo unuke usange n'isura yaragira nuka vayo kabiri kangahe mu gifu cy'umugabo. Nanjye nkakubwira ni kiko na episode ya kabiri ni igihombo gikomeye cyane. Nabakundaga cyane cyane, the Charlie the Market hamwe na video Robert. Nkuko bisanzwe nakubwiye ngo turaza kumenya icyo bari abagabo bapfaga. Ese bapfaga iki? Robert there, Green Film Productions production yabagezagaho. Abatari nabo, ciao ciao. Reservoir.